the man on the talk. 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 Muri iki gihe The Man ihagaze neza tugeranyije n'imyaka yashize ukareba ibyo twakoze ukareba n'ibyo tumaze gukora ubu na projet dufite ziri imbere zigomba gukorwa muri uyu mwaka ukareba n'uburyo imikorere imeze na team dufite ubona ko hari intambwe nini cyane tumaze gutera. Okay, biragoye kwijyaginga ariko navuga ko ntanagiye kure nabanza nkareba iwanje ni ukuvuga ngo kuba The Man iriho Marina ariho umwe mu bakobwa natinya kuvuga kwitwara neza mu gihugu mu buryo bwa muzika no mu buryo bwa entertainment bishyushya abantu ndetse no kubashimisha ni product ya The Man Marina atari The Man ntabwo aba ari Marina twareba nka kwinsha ni umukobwa umaze igihe kinini mu muziki ariko urabona ko naho yagereye muri The Man umuvuduko wiyongereye ibikorwa bikiyongera akazamo no gutwara ibikombe kuba yarabaye best female artist of the year ni ibikorwa ibyo byose bya The Man ipushinga kuko kugira ngo umuhanzi atere imbere umuziki nyarwanda uzamuke iriya n'indi CV yabagize ikindi navuga bare basafi Madiba nk'umuhanzi wari uvuye mu itsinda mu gihe gitoya mu bintu bigorana cyane ku isi nuko umuhanzi ashobora kuva mu itsinda akongera agafata agatera imbere usibye ni itsinda gusa ugiye no mukureba no mu marebo umuhanzi kugyanga soke muri rebo agira amahoro akomeza kure kuko buryo imbaraga ziri hamwe n'imbaraga ziri ukwazo biragora so ni ikintu wavuga ko nacyo The Man yaba yarakoze gufata umuntu kamu avuye mu itsinda adafite ahandi agiye n'iki akaza tugasinyana tukatangira kuri zero akageza kuri isa akaba ari umuhanzi umwe mu bahanzi bakomeye mu gihugu umaze gukorana n'ibyamamare bikomeye cyane ibintu atageza akora ari mu itsinda rye cyangwa se n'abandi bahanzi basanzwe batapfuye kuba bataranakora ntabwo nabitinda bamaze gukora indirimbo na Medi ni umuhanzi dufata nk'umuhanzi ukomeye cyane mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yacyo koze indirimbo na Harmonize ni umuntu ukomeye cyane navuga ngo muri East Africa ni uwa kabiri muri Afurika aho wenda sindamenya yabashije gukorana n'abaraperi hano mu Rwanda nka Riderman afite n'indirimbo nshyashya Mambata naje kubona uyu munsi iri mu ma top 10 afite indirimbo ye imeze neza nka ariyo Contoire so ibyo byose ni ibyo navuga ngo The Man ikora kugira ngo iteze umuziki navuze ngo kwijyaginga biragora mperi wanjye ariko no kuba hari tala ziri kwigaragaza ubu ngubu mu gihugu ziri gutrending ahantu hariho hose ni The Man ifatanyije na Tekno kuba yatugana kugira ngo dukorane bitwereka akazi twabashe gukora bivuga ngo hari aho twageje umuziki nyarwanda kuko nabo ni umuziki urimo ibyinshi ni umuziki nubwo arimo na za comedy nukuvuga ngo muri rusange entertainment y'u Rwanda The Man mu gihe gitoya cyane imaze kuyigira ikintu kinini cyane byatumye abantu bafungukira gusoma amakuru entertainment gukurikirana abahanzi vuye mu rugendo narabibonye mbona ukuntu abantu bakurikirana ibintu ahubwo twehaye na byinshi tutabona ugiye hanze wakumirwa mu bintu byagiye binungura ni ukuba nyura ahantu hose ngasanga abantu nta kindi bavuga baravuga music y'u Rwanda baravuga The Man music label mwanzanye challenge whatever ibintu nk'ibyo ngibi kumva ni ibintu bishimishije ntago byoroshye iyi ni company ni nge fondateri wayo ni nge wayitangiye njyenyine nitangira nyine uko ikintu gikura n'abarimo bagenda bakura nahitangiye numva ko ndi manager nyine na managingaga Marina twatangiye turi babiri na office twagiraga na studio twagiraga na ibyo byose byarabonetse twunguka n'abandi bana bigera ku rwego birenze kuba nge n'aba manager ntanabibasha no kubimanaginga nge nyine ku giti cyanjye bangomwa ko nshyiraho abandi ba manager umfite ba manager babiri nanjye nkabera CEO kugira ngo dukomeze duteze kampani imbere hariya iriya foto ni iyo muri demi kongera ntabwo sinjya umutwe wanjye ufite ukuntu ubamo ibintu byinshi cyane guhita mvuga ngo mu demi tubaho kangahe ntabwo mbizi ariko nta nubwo ari kera ahubwo ngira ngo na The Man yari iriho sinzi ibintu nari ndimo by'amasambu muri za Musanze narabibonye buriya nta mwanya nk'umuntu undwanya cyangwa se unyifurize nabi cyangwa se ushaka kunsebya ni iki icyo gihe ahubwo ubu mpaye challenge yo gukora cyane gusenga cyane no kuvuga ati Imana buri kimwe wowe urakizi ukomeze ushyiraho ubwiza bwawe I don't want to go there icyo yaba cyose gitwaye ikibadi hari ikibazo ubona mfite nta kibazo abe umufana abe
mabukwe abe umugore abe ibiki fite the main music label mfite abahanzi mfite umwana umukobwa nanda by the way nuwenda nabandi bazaza you know rero ibindi byo ntago numva ko biri ngombwa kuko nta nahantu bihuriye na bad drama uyu nguri buri kuri kamera ubonirama wo mu gikari ibyanjye n'umuryango wanjye nibiki for sure ni ibintu bigomba kumenya inshuti zanjye zo mu buzima bisanzwe ye nkunda umubiri wanjye nyuma y'ibindi byose aho kugira ngo ngiye gusambana natora izuru aho kugira ngo ngiye kwiba nashyiraho tatuwaje aho kugira ngo nanga abantu nashyiraho trade aho kugira ngo mbeho nafashe abantu cyangwa se nizera mu mana nakora iki se nakora byinshi ko ubiri ku mubiri wanjye n'ibiri mu mutima umubiri ni decoration ni ikintu mana yaduha ni uko afite imodoka ihindurirange ukajya n'iki ntako subukoze you know so nta nubwo ari ibintu none binantandukanya n'Imana mu myaka nk'itanu icyo nifuza kuri The Main Walk Show kuzawe ndifite radio station yayo na TV station ikindi nuko izaba itakiri company iri roko izari company international truck wanafungura nahandi nahandi tari mu Rwanda areka buri ya hari ikintu nanone twibeshyaho nagira byose bikorwa n'amafaranga gukreya nicyo kintu cy'ambere iyo watekereje ikintu ukabugira kwizera no gukora cyane ntago umenye ukuntu bibaye utatekereje ikintu wazafuta gikoze ariko watekereje ikintu kugira ngo ufuta gikoze akenshi biragora zira ndirimbo zaramenze biri muri projet zamenze ya biri mu bintu byanwe nk'2015 by'amadoro mu ofete mbibare package yawo hamwe navuze byari ibintu hamwe no kuba yari yaje nibiki ibintu byanwe nk'2035 by'amadorari kugira ngo ibyo byose bibeho ndirimbo yarevani yubwaye ku giti cyayo yadutwa amafaranga arenze 2015 by'amadorari nta kibazo ubwo yarari hano bushize twarabiganiriye tubisubiramo nta kibazo cyabaye ahubwo nuko byahuye nawe ari busy yanabisabiye imbabazi by the way mbanze na nange namushimiye ko buri afite ukuntu ari umuntu ufite humanity ari umuntu urekonesa yabivuze avuga ati araza aratwicazanye na Safi avuga mu mbabarire indirimbo ntabwo nayo promotinze byagenze gutya na gutya hari andi makonto yari afite hari andi marimbo yari afite muri platform ziwe ni ibintu music buri abantu bazi ko dukora gutya gusa twapfa kushyira hanze nibike ko hari ibindi bintu biba birindani so yari ari mu cyo gihe ari mu bindi bintu bya Bana Boy ari mu bintu bya lebo yabo mu ma festival nibiki ariko icyo mbishimira nuko yabisabimbabaze